Reba nk'ibintu umennye. Reka reka, nta kintu ngumennye. Asanga ari bwa leta urimo kumamo. Wasinze cyangwa? Reka reka. Iki? Utanu urabazi wowe? Urasi njye nakoze. Iki? Njye nakoze. Uratinyuka nkita ku bwanwa? Reka reka sha, nawe nkubise. Mwajya mumenya ko muri abana. Ujye umenya ko ubwanwa bwanjye buhenze. Mwajya mumenya ko muri abana nk'abana. Nyamara muranyica. Nyamara muranyica. Nyamara muranyica. Iki wowe ibintu ukora urabizi wowe? Ubonye ibintu ukoze? Uratinyuka umugabo nkanjye ukamenaho inzoga ku bwanwa bwanjye? Mwereye. Njyewe se? Eh. Njye mvuye mu birere. Mu birere hagana he? Hari igoma. Hari igoma? Eh. Kumbi wanambutse ujya muri Kongo, laissez-passer iri he? Njye mfite pese sejour. Iri hehe? Sejour. Eh. Sejour. Eh. Cyaba gifite n'amafaranga ra. Umva se. Tugisakemo unakiyafite. Nyamara muranyica. Yewe data we. Kandi nta kigendeka. None se. Murankutira cyane mwe. Ubundi muri kumbaza kunywa nyina zimbwa. Kanywa inzoga. Wiki. Inyana zimbwa, inyana zimbwa. Usinikora no ngubye nyina yimbwa. Twebwe byiyese. Undi wese rero. Tugure twita inyana zimbwa. Jesus. Adakam. Inyana zimbwa sha. Nyamara muranyica. Nyamara muranyica. Nyamara muranyica. Inyana zimbwa. Nimwicira aha ngaha birababa. Nyamara muranyica. Mugabo mwebwe, eh, uyu icyo mugabo. Chéri, haguruka chéri. Fata ishinga umukuru. Va hano wowe. Wowe nawe uri gukubita ingabo zawe ahantu nawe wowe. Umugabo wawe kandi wamennyeho inzoga ku Mbere nawe. Mweza kubitwa ari ngo. Nyine haguruka nawe. Uzi ko bana nyamara amafaranga nakoreye igoma. Chéri. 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 Oui. Wajya witaba karame. Chéri. Oui. Ah. Mbese uri kujyayo wahagarara hamwe ma. Unaenda wapi chéri? Mimi naenda mu barabara mu birere. Njoo mwana nakuita basi sasa watoto bakaraga wanaenda kufuata kuoneshana, njoo nikushema natakia. Njoo mwana. Unaenda wapi? Njoo ziwe sijue vizuri. Vizuri gani wewe? Muri Kongo banyambuye bangurutse wako. Inzoga nyina wayimweye cyangwa wayisize inzoga yanjye. Nari nagukozeho akagabo wese. Ko nzi ko nazanye inzoga yuzuye mu Ujye unywa nkeya wowe. Chéri urangubise. Wajya ureka amagambo mwa. Mwoncyura mu rugo basi. Hagurutswa se. Hagurutswa kare gatafari njye uziko ndasigara muri ino nzira mwa. Nakuntu se wa mbere. Eh. Aya. Eh, eh, urangiza. Eh, kungubise. Wapi? Watwaye mugufi kandi ndi ko ni muremure. Wayo si wagabanya amagambo mwa reka kumujomba wuno. Umva, uzi ko nagukunda. Ebera ni bikureba kugenda. Uretse ingungu cyangwa kubitwa n'ingubara. Genda ndagusanga mu rwambamba. Kunyabiraho basi. Nagushatse waranjatse. Kunyabiraho. Ubona kugenda.